Mwongeye kwirirwa muryango, ndabaramukije cyane. Tamurimo buri muntu wese, ibyo wawukora aho uri, abari muri lunch, mwama murya kugeza aho isahani yakorewe, n'abataragera ku meza namwe, ari icyizere ntiburira cyane. Dukomeje gushima cyane, kandi gushima ntiyabamo ndagaye. Abantu baba bagenda bahigura, muri abantu b'abagabo cyane mu by'ukuri. Imana idakiranirwa ikomeza ibaha umugisha kuri iki gikorwa kituri imbere. Uwo bagayogawa kabisa, ndetse muri ba nyiri masezerano, habe n'ayo mu ijoro tuzoyabanamo twese hatabuze n'umwe. Uru rubuga rero mukomeze mube active, niyo mutotanga, ariko woza wohereza ka message ukabwira abantu ati: "Munyihanganire iminsi 2, 3, nanje ayanje, cyangwa se mu cyumweru gitaha murayabona." Abantu tugagira icyo cyizere, ariko iyo mucecetse, rimwe na rimwe abantu bagira ngo wenda mwagiye muri Israel, wenda kurwana, cyangwa wenda muri za M23. Ariko mwese muri hano, ubukwe ntiyazobura umuntu n'umwe, muzobukere. Tuzokoza mushiki wa shitani bita shitani y'isoni, azokogwa n'izo ku maso kabisa. Burasengeye, nta bintu byinshi, mubyumve cyane. Rero mukomeze mupasa, njewe amaboko bazoyantwaza kuri mukokoteni, ndabaraye iya.